nagusanze mu rugo ni ku mada bizanwa n'iki mu rugo rwanjye mvuye wawe ku kabari ndakubuze naguhamagaye kuri telefone wanga kunyitaba kubera iki utanyitabye ariko abagore b'iki gihe kwitaba n'uburenganzira bwanjye kubanjye kuko abari n'uburenganzira bwanjye aho ngaho nsanze ni iwanjye hose mpafitiye uburenganzira akagabo kawe kari hehe wari uzi ko wabanje kujya ku kabari uzi ko ariho ndi nguzo ryami iwanjye cyari kunzana iwawe ngo iwawe n'akarakagabo kawe uzi ko ndagukena birwarisha mu mutwe ibyo bikuvanye hakurikiriye ibyo bikugezeje ahangaha nimba uje kuryama mu rugo rwanjye urahumbi kukura hanze urumva uri gutekereza ko ubu ngubu aya masaha koko ari mu kazi ngiye kuyagakwaya nyeka amatwi narabavumbuye ibyanjye kandi ibuye ryagaragaye ntagatishe isuka none se no kwirirwa mbunza mu mudugudu mu kagari mu murenge jane ese mu kanwa kawe izina jane urumva ari kuryoheye rirakuryoheye cyane ku buryo wirirwa mbunza umva mada njye nta mwanya n'umwe mfite wo gupfa ubusa kuva njye nkubunza ahubwo njye nari twe ndibuze kukwiyama ahubwo mbonye wizanye gakwaya gute se gute ahubwo we ni gute wirirwa mbunza muri aka ka ende ejo bundi wari yarari wanjye yarari wakora iki muri aka ka mu kabari mu kibi wampaye naguhamagaye inshuro zingahe umva ziki naguhamagaye inshuro zingahe ufite idende cyangwa ufite idende ni amafuti yawe amatwi nkubwiye mata utampamagaye kandi wari urimo ku mugabo wanjye telefone singiriya no ku mugabo wanjye twakunda nakubindi ariko tujya ku mugabo wanjye umugabo umushyire hasi umva natwe umushyire hasi urumva umushyire hasi ubu ngo ngusi kujya gutwara abagabo bose bo muri karitsiye bawe umva kuduhumbi makumyabiri bampaye njyewe koko ntandukanye n'abandi bagore urumva utandukanye n'abandi nzabikora yego sema umva kuduhumbi veni wampaye nitwo wirirwa umbunze umusozi wose urariye urahaze urazamutse uvuye mu kibaya ugeze mu mpinga kubera uduhumbi veni wampaye ngo wampaye ibihumbi 500 wirirwa umbunza ngo umugabo wanjye yishwe na sida ubuhumbi veni wampaye bwavuyemo ibihumbi 500 gute ubuhumbi veni wa munsi yansaba ntabwo ibwo ari ubuhumbi unteze amatwi yari amafaranga umva njye kubikubwira ariko mbabaye umugabo wanjye sida jane namuhaye ibihumbi 500 gute wirirwa umbunza uri gupfukama umbwira ngo ndakoze kuba warapfakaye bivuze ngo ujye gutwara abagabo bose bo muri uyu mudugudu umva sida ese ubundi umugabo wanjye bajya kumukura mu kivu aho yaguye ntago wari uhari mubaje gushyingura ntiwari uhari gutumbwira ngo akagira umwanya wo gupfa ubusa mba mfite inshingano akagabo kawe ngo twararyamanye ngo narinje kuryamana nako urabona gahuye n'umugabo wanjye wapfuye ni indirimbo se jane mu kanwa kawe utamvuze ntabwo watuzi ndi ku rwego rwawe ntabwo uri ku rwego rwawe ntabwo ndi ku rwego rwawe ku buryo waba umenyera ujye kumva ukiri iwanjye nkwereke ntabwo ngende ku rwego rwawe ntabwo amatwi nkubwire n'undi muntu wese mwirukanye mu rwanda ndakwirukanye n'undi munsi urumva ntacyo ndabamenye yebaba mwana we muhe amafaranga muhe iki gahunda yo kujyana umugabo
Azan chinchibin and hazing a sick man of a little.